Scovia ko wakuvuga yakumenye gute? She knows we crazy, bro. We don't play no game. Ntabwo dukina. We bad. Nibyo nyine nkubwire, we crazy. Nanjye ngomba gukora cyane kabisa. Akantu ka Scovia ko kuba atatuzi kambabaje cyane mu bintu muri Araza kubamenya, humura, ndabazi nk'abantu. Kuba umbwiye ngo njyewe ngo kuba uwo mubyeyi nkunda cyane, siko benda mukunda byatari, ngo kuba ngo yaramvuzeho ngo ni gute yamenye, ikibazo cyaba ahubwo abaye hatanzi, uri kumva? Ese koko yabona content zinjiza amafaranga? Byaba ari ikibazo aramutse abaye hatanzi, ntabwo yabona content zimwinjiriza amafaranga kurenza uko yabaye hanze. So, kuba nzi rero biramuha amafaranga cyane. Ngo si wowe wari urimo uravuga, si wowe wageneye ya message umubwira ati w'iyo mo? Urimo urashaka kunteranya na Scovia nkunda cyane. Uri ushaka kunteranya Scovia mukunda kubi, ntushaka kunteranya nawe, mukunda kubi. Njyewe du njyewe ikintu kimwe nkora, njyewe iyo nakwiyamye cyangwa se nkaguhana, nkabona n'ubundi watuje, ntago wongeye, sibyo? Ikosa naguhaniye ntago nongera kukuvugaho. Nta n'ubwo njyewe nkimara kumuhana yahise ava mu bintu byacu, arigendera, yisubira mu nkuru nyine twamukundiyemo kandi tumukundira, azisubiramo. Abamugaruye wabonye ko batumye abantu benshi batangira kumwubahuka no gushaka kumusuzugura. Ariko njye ndamukunda pe, kandi namugiriye inama, byari byatangiye no kuryoha. Abongeye kumugarura rero Si ka gahungu kawe se? Birimo rwose. Ka gahungu kawe ngo ka Tycoon. Nibyo nkubwira, Dumba, abongeye kumugarura kuko ikosa rigiye kubaho cyangwa se ryanabayeho ni ukubona bongeye kumugarura mu bintu nari namubujije, nawe yemera kubijyamo. Bashadi bahagurutse, sibyo? Bashadi bahagurutse, bantuza ba supermanager bahagurutse. Dumba nawe ndumva watangira nawe kuza mu mwandiko, uri kumva? Gute se kandi, gute? Oya, iyo tuganira nkajya kumva nkumva uramugaruye, kandi ubizi neza ko nanjye nshobora gucikwa nkanyerera nkagira ibindi bintu mvuga, ni ukugira ngo nyine twongere tumugarukeho, uri kumva? Ndabizi, ndabazi, ndabazi. Nibyo nkubwira ngo uwakoze amakosa ni uwamugaruye. Bariya bantu bose noneho nabonye batangiye kuza mu mwandiko bose ni abanyamunwa bakomeye cyane kandi bagutatura, n'ejo akongera akagaruka akakumena, akongera akagaruka akakunyanyagiza. Uwakoze amakosa ni uwazanye uriya mubyeyi nanone. Ariko reka nkubaze. Scovia nta kuri abanyamakuru? Umuhanzi, abahanzi bakora inkuru, sibyo? Mhm. None se niba Scovia atazi abaririmba, azi abakinnyi b'umupira? Ni ukuvuga ngo uwazanye Scovia wamukoreye amakosa, kuko Oya. ndumva ndabazi mwese muri, uretse gato, genda gake. Mwese ndabazi, twakoranye igihe cyinshi, twagiye tunaguruka, imigurukire yanyu, uburyo mutaturamo mba nyizi, uri kumva? Babazi mwese. Buriya ni ukuvuga ngo ashobora kuba agiye kugira ibihe bibi cyane mu buzima bwe yagize ku isi. Ndabazi rega mwese, ndabazi, ndabazi. Oya, njyewe gusa worry yanjye ni uko Scovia avuga ko ari umunyamakuru akuriye amakuru, akuriye abanyamakuru. Nibyo nkubwira, ahantu urimo uragenda ugana, urimo uragira ngo noneho utangire ngo ubusesenguzi bwa nyabwo kugira ngo umutature neza. Ni ukuvuga ngo urimo uragenda utereka kuri kabyindi, kuri kabyindi, kuri kabyindi, mu kanya uraje ngo uhite wanura. Njye ndimo ndibaza ko niba utazi umuririmbyi nka Ish Kevin, ubwo ni ukuvuga ko ntabwo uzamenya abakinnyi Bariya bana noneho bo yavuzeho kuriya, wabure turaje urebe ibintu bagiye kumukorera mu ndirimbo, bavuga ngo za Glock, urukumva hari ibintu bajya bavuga ngo nkura Glock muri warubya warubye, ibintu bagiye kurekura ni ibintu biteye ubwoba. Uziko buriya no mu mapeti ntajya amenyera biriya byana birapfa ni bibi cyane, bariya bana barapfa ni babi cyane. Nibwo bwa mbere nabonye RIB ihamagaza umuntu kubera yaririmbye indirimbo. Nicyo nkubwira, bariya bana barapfa ni babi cyane. Tegereza uraje urebe ibintu bigiye kuba wowe. Abana baraza kuza kurekura ibindi bintu bikomeye cyane utayimenyera kugira ngo buri kintu kiravugwa. Hano baragusama, hano baragusama. Showbiz baragusama bro. Nicyo kintu cya mbere kiri nabonye. Kenzi kuko nawe ajya atwikamo muri showbiz mo gake, ariko ntabwo ashobora kuvuga ngo Dumba ntabwo muzi. Ashobora guhita avuga da cya Dumba nacyo kigira amabwa menshi. Aragutwitse ariko abivuze muri funny we, nawe ukumva ati Kenzi ubwo nawe yatwikaga, ntabwo ugaruka ngo umutwike, ndabeshyera. Uragaruka ukavuga ati yateye blague yagize, urukumva. So nyine yego yagutwika mu bwenge ko umuntu mukuru araguna gutwika akakubaga atatu. Dumba namuzi agira amabwa menshi, nawe uzi yarimo aravuga inkuru za hehe, nawe iyo ukumvise wumva nyine nta kibazo, biterera blague acaho agenda, urukumva. Kandi isi y'abajene anatanga n'ibiraka ku bajene kugira ngo muze mufane Gasogi n'ibiki byose, so aho ngo ntari. Ariko noneho urukumva undi we akaza ngo arimo arakasa ngo bikomeye cyane bigize gute, umwana arakubaga papa. Ngemeruka Godfather kiza afite amashushu, uwitwa Bitre ariwe ufite n'indirimbo irimo irayobora Kigali ubu ngubu na Fifira y'umukobwa wanjye. Yafashe Godfather ahita amushwanyaguza, arazingazinga muri rape gutya gutya indirimbo, amwita Godfaka, arasimbuka arafata fata kamubwira. Abo ariko abo bana b'abaraperi abo bana b'abaraperi nanjye baranzi bantinya kubi, kuko barayizi. Mfite indirimbo muri studio ibitegereje abantu batatu, ntabwo nshobora kuyisohora ntarumva nk'umuraperi n'umwe ngeragezaho gato. Mfite indirimbo bita Umunzenze muri stu na Bushara, hamwe na Bushara. Naravuze nti reka nzane umwe muri bo, uri kumva? Namwe reka nzane umwe muri bo, reka nzane umwe muri bo mbe mufite hano. Nigeze kukubona muri studio. Mfite matekwa nyifitiye kwanza. Uvayidinga. Mfite indirimbo bita Umunzenze bro. Ngo kubita Umunzenze. Nyine ngomba kubita yango ni bita Umunzenze. Duhemo freestyle. Oya kuko irimo amazina aremereye byihorere. Harimo amazina aremereye buriya bibeshye gato. Noneho hari nk'uwo mba nshaka ngazabigerageze gato, mpita nkanda kuri buto, mpita nanashyingura. Reka tumureke. Ariko niwe wamuze, njye ntabwo njya muvugaho, ni ukuri kw'Imana. Bora Fifira warayumvise. Fifira yaramwumvise, akaririmbo ni sawa. Nubwo gusa nyine we Dumba uri umukene, nka bari abana wagiye usambanya, wagakwiye kujya bashyiramo amafaranga ashoboka. Ndetse Fifi urabona yabuze iki? Ngo Fifi? Indirimbo ya Fifi ibuze iki? Iyo indirimbo ya Fifi ni sawa. Ntabwo isa nk'umuntu nasambanyije nkagira icyo mumarira. Ntabwo Dumba ku mafaranga ufite, uri kumva? Fifi yari kubasohoye indirimbo uyu munsi n'igihe wagendeye. None sibyo? Harimo Ariko amaze gusohora. ifaranga, ndabyumva pe, videwo ni nziza, sibyo? Ariko ntabwo yari kuba yasohora indirimbo uyu munsi n'igihe wagendeye, aba afite nk'indirimbo 6 ziri hanze. Zirageze.